Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ku bashakanye bareba filimi z'urukozasoni ngo bagire ibyo bigiramo. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ubuislamu bwaziririje ibitsina, buziririza kubikiniraho, buziririza kubireba, buziririza ubusambanyi, buziririza n'ibindi byose bifitanye isano nabwo, kandi bunategeka umuyisilamu kubabazwa n'ikibi cyose cyakorwa n'uwagikora uwo ari wese. Kirazira muri Islamu ko umuntu ashobora gufata umwanya we agiye kureba ibitsina bitari iby'umugore we. Kirazira muri Islam ko umuntu yareba igitsina kitari icy'umugore we cyangwa se umugabo we kuri babandi bashakanye. Yewe no ku mubyeyi woza umwana, iyo umwana ageze mu gihe cyo gukura nawe ntago aba cyemerewe kongera kumureba ubwambure. Yewe n'umuganga uvura ntiyemererwa kureba ubwambure keretse nta bundi buryo na bumwe busigaye bwo kuba yavura cyangwa se ngo afashe, keretse habayeho kureba igitsina. Icyo gihe nibwo bijya mu muryango wa darura cyangwa se mbuze uko ngira. Naho uwo ari we wese watekereza ko ashobora kugira icyo yigira muri filimi z'urukozasoni, byonyine kuba zitwa urukozasoni biraguhagije ko nta n'irindi somo ririmo usibye isomo ryo kubura isoni, kuko ibyo bakoramo n'ibyo baba bakora ni umwanda, ni umuziro, ni urukozasoni koko. Nta nubwo uwiyubashye uwo ari we wese aramutse ukwiyubaha kwe kuri mu mutima we ntabwo akwiye kubireba. Naho ari ukwiyubaha kuri ku myambaro yambaye cyangwa se ku mvuga avuga cyangwa se kwigaragaza gusa mu bantu, uwo nguwo niwe intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama ivuga ko abo bafite ibibazo bikomeye cyane, babandi iyo bihereranye n'imiziro y'Imana barayikora. Uwo nta bupfura bafite muri we, nta nubwo bikwiye. Kiranazira muri Islamu ko umuntu yakicara agiye kureba filimi nk'izo ngizo, yaba ari kumwe n'uwo bashakanye cyangwa se ari we ubwe ku giti cye, kuko ibyo ngibyo ari haramu muri Islamu kandi bifite n'ingaruka, haba ari ku idini ye, haba ari mu buzima bwe, haba ari mu myumvire ye, haba ari mu myifatire ye, haba ari no mu migendere ye. Bimugiraho ingaruka, zaba ari ingaruka zigaragazwa n'idini yewe n'izemezwa n'abaganga ko ibyo ngibyo bifite ingaruka kandi mbi cyane. Bityo ni haramu, kirazira kikaziriza muri Islam ko umuntu yareba biriya bikorwa bikorerwa muri ayo mafilimi. Yewe kiranazira ko yakora byinshi mu bikorerwamo, kiranazira ko yakora byinshi bikorerwamo. Ushaka kumenya icyo yakifashisha n'icyo yakora kugira ngo abashe kunoza umubano we n'urugo rwe, kurutunganya, ibyo ngibyo ajye agaruka ku nyigisho z'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anagaruke ku murongo w'idini, kubera ko harimo ibihagije kuri wa wundi ukeneye guhazwa na wa wundi ukeneye ubuzima burambye kandi bushimishije, kandi bushimisha Allah subhanahu wa ta'ala, bukanashimisha ba nyir'ukububamo. Bityo kirazira kikaziriza muri Islam ko umuntu yareba izo filimi, icyo yakitwaza icyo ari cyo cyose n'icyo yashingiraho icyo ari cyo cyose kirazira. Wallahu a'lam.